gukangurira urubyiruko kubungabunga ikinyarwanda inteko y'umuco yateguye amarushanwa y'imivugo mu mashuri yisumbuye na kaminuza inteko y'umuco ikaba yarakiriye imivugo 283 muri ibyo byiciro byombi mu mashuri yisumbuye bahanze ku nsanganyamatsiko igira iti kubungabunga ikinyarwanda ingobyi y'umuco n'umurage by'u Rwanda mu barushanyijwe bose batatu ba mbere n'aba bakurikira uwa gatatu wabonye amanota 80% ni Hakizimana Corone Patrie wo muri Fawe Girls School mu karere ka Gasabo umuvugo we yawise nimukumire rutaducika mama umwanya nshime imana yaducaguye mu mahanga ikaduha impano y'ikinyarwanda ururimi rwacu rwuje ubuhanga kukwirwa ahandi gatahirwa ndacyashimagiza ubuhanga rurema yahaye abagihanga ndavuga intwari zawo z'u Rwanda b'abakurambere bazikuraga baraza u Rwanda umurage ukwiye uwabaye wa kabiri yabonye amanota 84% akaba ari Nigaba Manzi Fabrice wo mu iseminari nto Virgo Fidelis yo ku Karubanda mu karere ka Huye umuvugo we yawise ngo byiduhetse hori mugongo naho wabaye wa mbere yabonye amanota 86% akaba ari ugira ihirwe singizwa Kevin wo muri Ecole Notre Dame de la Providence ku Karubanda mu karere ka Huye umuvugo we yawise sagamba soko dusangiye twese mu mashuri makuru na kaminuza abarushanyijwe bahanze ku ndangagaciro iyo kwigira no gukunda igihugu muri bo batatu baje imbere y'abandi n'aba bakurikira uwa gatatu yabonye amanota 84% akaba ari Wihogora Godelive wo muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Nyagatare umuvugo we yawise ngo ukunda uruhe gihugu cyanjye uwa kabiri yabonye amanota 86% akaba ari Tuyishime Sandrine wo muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye umuvugo we yawise dukunda u Rwanda twigire naho wabaye wa mbere muri abo bose yagize amanota 87% akaba ari Nizeyimana Venuste wo muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Bukara umuvugo we yawise mu ruhe impumbya rugumye Rwanda ni wowe mbwira wowe warwonse ntirukujyane kure y'ibyansi rukaguhaza gusa umuneza rukagutoza n'imico myiza ejo hazaza uzaba ingenzi niturukunde turugwe mu nda tunarutabarire n'ibikunda kuruha umusanzu n'ibibi intego kurusakara dufata inzego hato rutazava rufite abana mu rwego rwo gukangurira urubyiruko kubungabunga ikinyarwanda inteko y'umuco yateguye amarushanwa y'indirimbo mu mashuri yisumbuye na kaminuza Inteko y'umuco ikaba yarakiriye indirimbo 119 muri ibyo byiciro byombi mu mashuri yisumbuye bahimbye indirimbo ku nsanganyamatsiko igira iti kubungabunga ikinyarwanda ingobyi y'umuco n'umurage by'u Rwanda mu barushanyijwe bose batatu ba mbere n'aba bakurikira ababaye aba gatatu ni babiri bagize amanota 79% abo ni itsinda rigizwe na Ukundishaka Alice na Imaniriho Poncier bo muri Ecole Secondaire Musambira ho mu karere ka Kamonyi indirimbo yabo bayise Sigaho Umva mere turabona uri ni gato pasi ka job ubushomeri ni danje akimukubita amaso ati mwayobye musubiza mibwe mwese aho mubanze mwigura ururimi kuko urwo nta mahanga sinsobanukiwe ashwi sinshoboye
wabaye wa gatatu ni Nkundimana Eric wo muri groupe scolaire Kanyanza A mu karere ka Muhanga. Indirimbo ye yayise Tubungabunga Ikinyarwanda. Abakabiri bagize amanota 80%, akaba ari itsinda rigizwe na Shimwa Angel Brave na Nzabayimana Jean-Claude bo muri groupe scolaire HDP Gatagara mu karere ka Rwamagana. Indirimbo yabo bayise Nzarubungabunga. Kubungabunga ururimi rw'Ikinyarwanda, ingobyi y'umuco n'umurage by'u Rwanda. Tubisigasire aho turi hose, haba mu Rwanda no hanze yarwo. Ababaye ba mbere bagize amanota 90%, ni itsinda rigizwe n'abanyeshuri Sabimana Justin, Niyo Mutabazi Prince, Niyo Mukiza Richard, Twizere Imana Eric, Niyikiza Jerome, Dusenge Jean-Marie bo muri Kirehe Adventist Tivet School mu karere ka Kirehe. Agahugu katagira umuco karacika, bana biwacu nimuze dusigasire Ikinyarwanda, niwo murage uduhetse twese Abanyarwanda. Mu mashuri makuru na kaminuza bahanze ku ndangagaciro yo kwigira no gukunda igihugu. Mu barushanyijwe batatu ba mbere n'aba bakurikira. Aba gatatu bagize amanota 76%, bakaba ari itsinda rigizwe na Nyambo Jean Paul n'Uwimana Emeline bo muri kaminuza ya UNILAC. Indirimbo yabo bayise Rwanda Mubyeyi Wacu. Rwanda nziza gahora n'isinzi, ku rugamba rw'umuheto gahora n'isinzi, ubuzima bwiza gahora n'isinzi, kurwanya ruswa n'akarengane gahora n'isinzi. Aba kabiri ni babiri bagize amanota 80%. Abo ni Tuyishime Yves wo muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye, wahimbye indirimbo yise Humura Rwanda. Yehe, Humura Rwanda turahagurutse, umuco nyarwanda tuwuteze imbere, ururimi rwacu nk'ingabiduza idutere kwigira duhamye intego. Undi wabaye wa kabiri ni Nigabe Emmanuel wo muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Nyarugenge, akaba yarahimbye indirimbo yise Kundwa Rwanda. Kundwa mama Rwanda kanza Rwanda nziza seruka mu mahanga umura twambaye imumbya. Uwa mbere yagize amanota 86%, akaba ari Niyindengera Cyprien wo muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Nyagatare. Indirimbo ye yayise Kwigira ni nk'urubuto. Ndi rudatinda kubaduka imbangukira gutabara aho rukomeye, nkomiyambaraho urudogota mbona hati y'amataguru udaca mu cyanzu ngo
amaremba rugari rudacura umugondo bese imihigo ahubwo mu cyane za ku rugamba ndasanirwa gasabo cyangwa ku murimo maramira kwigira kwigira ni nkurutso imizi yarwo ishorera mu rukundo rw'igihugu we imbuto y'agaciro